القانون.
Sawa, mnitshare. Yesu niwe shingiro shingiro jumunezero taundi ye taundi ugisha okwira turetse Yesu niwe niwe shingiro shingiro jumunezero taundi taundi ugisha okwira turetse Yesu niwe niwe Shingiro, shingiro, jumunezero witeka Taundi, taundi, ugisha okwira turetse Yesu niwe, niwe, niwe Shingiro, shingiro, jumunezero witeka Taundi, taundi, ugisha okwira turetse Yesu niwe, niwe, niwe Shingiro
Ngo bareho kumutwara inshuti
papa dore ngifo twese nzo ngumana kugizikira bitazakora kuwari futi yaje zo kumbura bikomeye zo kumbura ibe twagirana nzo gukina umupira kandi nkwe twansigeye za godiyo nzo gerageza uko shoboye kose ndizi saza nyine ndizi saza kubera ko bisubiza niri komeye papa imana igumugisha warakoze neza mu gihe cawe wari ufite hano mu Rwanda hasigaye rero imana izatwagurimbago nzagukumbura kabisa kuri stage imana ikugirire neza